Tuguhaye ikaze. Ubu aho turi kuvugira mu isi witabye Imana. Gakeze, ninde witaba Imana? Witabye Imana ninde se? Umva musore, vuga make kuko nutusha tuhita tukwirangiriza ubwacu. Ariko se ubundi wa mugabo we witwa nde kuvuga wihishe ko utagaragara, urinde witwa nde? Ceceka, nukomeza ayo magambo yawe adashira urongerwa ibihano. Umva wa mugabo we, nakwinginze kuvuga uranga, nakubwiye ko wankuye mu bitotsi nigamiye. Reka nguhamagarize mudugudu. Umva byenda gusetsa. Mudugudu hano ntacyo yagufasha ubu ngubu kuko igihe ke nawe ntabwo cyari cyagira ngo aze hano mu rubanza. Iyi ni inshuro ya kabiri nkubwira kwivuga wanga kandi mpamagare mudugudu. Mudugudu, mudugudu we, kanguka bari kunyibaye. Byenda gusetsa. Nakubwiye ariko umeze nk'aho ufite amatwi mabi. Nakubwiye hano uri mu rubanza witabye Imana. Gakeze, ubundi se mwe mumbwira ngo abantu ntageze mu ijuru ngo nitabye Imana ngo ni bande, mwitwa bande? Byenda gusetsa, genda gake kuko urimo uravugana na marayika Gaburiyeli. Ngo mbitondere. Marayika Gaburiyeli wahise uretse ba bantu mugenda mumama abantu mubabeshya. Marayika Gaburiyeli wiba abantu ni uwahe? Mubeshyeye marayika Gaburiyeli. Ceceka n'amagambo yawe adashira. Turakumenyesha ko iyi ariyo saha y'urubanza. Gaburiyeli, Gaburiyeli we, Gaburiyeli, ndabona hano hantu ari heza. Pepepepe, wampa akazi ko kuhakubura we, ndi kubona ari heza. Ngo byenda gusetsa. Sinzi ikiri gutuma umpamagara Gaburiyeli. Gaburiyeli sindi siko kandi sindi mama wawe, kandi sinigeze mba na mukuru wawe cyangwa mushiki wawe. Icyo nsaba rero ni ukujya mu rubanza, ibyo ntabwo bikureba. Ariko Gaburiyeli, wajya ureka umutima mubi koko? Nimba mvuze ngo munyihere akazi hari ikibazo nkoze koko? Umva byenda gusetsa, ntunjyane muri byinshi, isaha y'urubanza irageze. Nshaka kukumenyesha ko ijuru rifite abamarayika benshi babishinzwe. Yewe nanjye ntako nari nshaka, uretse ko nari mvuze ngo ngire ntebe ko nagakora, ariko niba ntaho umumaye nanjye ntako nari nshaka, kuko iriya mu isi nari ifite amakaro menshi nakurupaga. Icyaha cya mbere ushinjwa ni icyaha cyo kugira. Amayi nka Gaburiyeli, Gaburiyeli wagiye uruvugisha ukuri koko? Icyaha cya kabiri ushinjwa ni icyaha cyo kutajya mu materaniro. Gaburiyeli, kuko wajya ureka kugira koko? Wanyibye mvuye ku materaniro muri ADEPR. Umva byenda gusetsa, ndongeye nsubiyemo. Nutitondera amategeko y'aha ngaha urajya muri uriya muryango. Gaburiyeli, Gaburiyeli we, Gaburiyeli, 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 nta kuntu wanyenyegera Imana ko iraha inyuma yawe ukayinsabira imbabazi bazi. Babwire banyongera iminsi ibiri gusa Gaburiyeli, Gaburiyeli ko muri abanyembabazi. Wampaye uramenye ako kantu ni Mwambabarira koko niba iyo baba we.